tariki enye z'ukwa karindwi, mukunzi wanjye Kariza akabago, ibaruwa isaba urukundo, akanyerezo. Urumuri ruturika iwawe ruri kumena amaso, sintekereza neza, uri kunshanga nk'uko bacanga amakarita, ukamvanga nk'uko bavanga irangi, bigatuma nkutekerezaho cyane nkaguhoza ku mutima. Ibyo ni byo bitumye nkwandikira iyi baruwa. Entre parenthèses, Kariza, uri umuneke uhiye cyane, umwinkende zikunda, urubuki mu mugati. Entre parenthèses, iyo nkubonye buri gihe numva meze nk'ururabo ruri kuma, kandi niwe mazi agomba kunyuhira, cyangwa ihene yishwe n'inzara kandi ariweho bwatsi akabago. Uri pome iteye ku giti cy'umutima wanjye, uri nk'umubu utuye muri supaneti wanjye, utudomo utudomo, uri nk'inkoko mu isosi yanjye ndiburisha ubugari. Mbabarira wemere urukundo nshaka kuguha, nzakugurira akarabo k'iroza. Nuzambabaza njyewe sinzagukubita, nta n'ikibi nzagukorera, sinzakwirukana, nzahita nkubwira. Upakire ibyawe byose nkujyane Dubai, cyangwa nkujyane Miami uruhuke, cyangwa mu bihugu bya kure, ushyire ubwenge ku gihe. Nunkumbura nkugarure, please vuga ngo yego, urebe ibitangaza bibo, maze amazi tuyahindure divayi, capati tuzihindure amafi, icyondo tugihindure inyama. Icyitonderwa, ntutume hari undi muntu usoma aka kabaruwa. Yarugukunda Habimana Maduro. Signature na kadomo. What's up guys, kurikirana ubwiza entertainment hamwe nanjye Amadulahi kuri kora subscriber, una sharinge izi video zacu. Welcome, coming.